One Nation Radio. Icyo tugamije ni ukugira u Rwanda rwunze ubumwe, u Rwanda abanyarwanda ko turi bamwe. Ubwabyo rero ni inyito ifite igisobanuro kinshimishije. Umva izafasha iki? Izafasha ukuri, izafasha kuko ubu ngubu isi tugezemo itangazamakuru kubera n'ubuhanga busigaye buhari nyine bujyanye n'ikoranabuhanga isigaye itangazamakuru ni ikintu gikomeye cyane mu gutanga amakuru, mu kumenya ukuri, mu kumenya ibibera hirya no hino, cyane cyane ko dufite n'isomo mu Rwanda ko itangazamakuru nubwo ritari rihambaye igihe cyo muri 1994 ariko ryagize uruhare rubi mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside yari ihetswe n'ubuyobozi yatangwa n'abayobozi ku buryo ni isomo hari ibitangazamakuru bike byarwanyaga ubwo buryo bwo kubona abanyarwanda no kubacamo ibice ariko ntibyabashije kugira wenda ijwi risumbye iryo ubuyobozi bw'icyo gihe bwashyiraga imbere mu gutanya abanyarwanda ari nayo mpamvu nongera kugaruka ko ibintu byose nyine bitangirira ku buyobozi kubacamo ibice wenda na ryatangazamakuru ubwo buyobozi haramutse hari n'iribayeho ubwo buyobozi nibwo bwafata iya mbere bwo kugira ngo bwamagane ibikorwa nk'ibyo ngibyo radiyo yanyu rero ngira ngo yaba ijwi ryo kugaragaza ukuri ku bibera mu Rwanda rwose kuko birahari ndetse buriya njya mbona tutabasha kubimarayo kuko ni byinshi ariko itangazamakuru rifite uburyo bwaryo rikora rikagera tuvuge naho twebwe n'abayobozi tutabasha kugera rigera ku muturage iyo abaturage bivugira bati ibintu bimeze gutya na gutya twavuye aha tugeze aha ubu ngubu dufite umutekano turahinga tuzi ko tuzasarura leta iratwunganira muri ibi twebwe tugakora ibi nari meze gutya mbere imyaka yashize dore intambwe imaze gutera leta iratwunganira mu kugira ngo tubone ubwishingizi mu kwivuza iraduha nyunganire mu buhinzi iradushishikariza tukajya mu makoperative ibyo bivuzwe n'umuturage nyine bigeraho akenshi rero nk'abantu baba mu mahanga hari ubwo koko ibintu nk'ibyo iryo jwi ritabasha kubageraho ku buryo mubishyizemo umuhate mukabageraho ba nyir'ubwite abanyarwanda bakivugira imvaho yuko babayeho bizafasha cyane kuko nta nubwo tuyobewe yuko nk'abanyarwanda baba mu bihugu by'amahanga bafite uburyo babaho uburyo bwa buri munsi bubashyira niba navuga mu muhate ku nkeke yo guhora barwanda ku buzima bwabo hari ubwo batabona umwanya uhagije wo kugira ngo wenda bagire ibyo bakurikira ubwabo ariko mushobora kubibagezaho ikindi ni uko nibwira ko itangazamakuru rikoresha ukuri ni umusanzu ukomeye wo kubaka u Rwanda bikaba byumvikana ko radiyo nk'iyi ifite intego yo kuvuga ukuri yaba nk'icyambu yaba nk'iteme rihuza uko kuri n'abatakurimo mu buryo bwa buri munsi ndavuga abo ba bene wacu abanyarwanda baba muri diaspora bakamenya
ibibera hirya no hino mu gihugu cyabo.